Umusirimu, umusirimu ahe? Reba ukuntu agenda. Nta ngorane. Mwumva rero, ubwo chéri wanjye agiye kuza mu kanya, ubwo turi aho ngaho tumutegereje, sibyo? Naza kuza, ubwo uba ugomba kugira ute? Kundabura, nkabaza nkamureba, nkareba uko ameze rwose. Nta ngorane. Ok, nta kibazo, reka tumutegereze. Wabonye ari sawa? Ok, nta kibazo. Ahubwo se do, buriya ntabwo ari buriya bari kuzamuka? Noneho reka ze, ndaje, sibyo? Ugumye gato, ndaje gato, sibyo? Chanze, tujye gukina, tujye gukina. Nta ngorane. Utajya. Tinga mani susu. Mbese umva, cyangwa ko ukuri niba mfite amatsiko yo kureba chéri wawe pe. Iyi na ehe, nanjye ndayafite. Nshaka kureba uko nambwiraga ngo ni ibogari garakubiye. Ubu nshaka kumureba, menye ngo iryo bogari ryanjye ubundi rimeze uti. Ushatse kuvuga yuko mutari mwana ahura n'umunsi wa rimwe? Tuvugana ku mbuga nkoranyambaga gusa. Nari nzi yuko byibuze mwanahuye. Oya, ntabwo turahura sha. Nshaka kumureba, mfite amatsiko. Nta ngorane. None se abadamu ntibaragugeraho? Barajya ngaha, ariko kugenda uko basanze hajya bari. Yego, wamubonye, ariko ari we neza neza. Asha, namubonye, ni ukuri kweri. Yego. Sikari. Chéri wanjye wamubonye? Namubonye kweri. Chéri wanjye nguyu kweri. Chou bébé. Shinguka. Bébé. Ikigori, igicucu gusa. Yasubaye iki none aha ngaha? Kino kintu urakizi? Imbere wanjije kino kigoryi, uzi ukuntu cyambwiye ngo ndi umukire, ndi umusirimu? Umusirimu ahe? Reba ukuntu agenda. Kugifasha si ubundi kirekire, turebe ko kitagwa. Nta n'isoni. Ubundi ahubwo mwigize ibiki kuza mugakinira ku bakobwa, ngo kuko twahuriye ku rubuga wumvaga ntazakubona ngo nkumenye? Ese uramuhora iki kweri? Ndaguhora iki se? Ubwo urabona umeze ute? None uko umeze si ko umeze. Hagarara neza turebe. Nyine uko umeze we ntabwo ari ko umeze. Yesu, uko ameze birakureba, ntunyubahuke ntakumena. Ese Gentil. None urashaka ngo bigende gute? Wambwiye ngo iki? Ntambwiraga ngo uri umuhungu mwiza w'umusirimu w'ibogari. None se ubonye umwaye he? Ahubwo se aho utamwaye ni hehe? Aho utamwaye ni hehe? Urifata nyine ukavuga ayo magambo imbere y'aba bantu bose. Abahe Se bantu? ko wazanye mushuti wawe, nanjye nkaba nazanye mushuti wanjye. Wamujyanaga he se ubundi? Wese wamujyanaga he? Yakabaye ari n'uyu wanterese. Reba ukuntu nta n'isoni gusa. Mwemeretse gushwana disi we, ntabwo umvanye wowe, ntabwo Ndakeka umvanye mu ngaho. rugo umbwira yuko uje kuriha chéri wawe iboga, uje kumunyereka. None uri kubona uno ari ibogari uno? None se Nahirikisha mwaye urutoki hehe? rwanjye akagwa. None se mwaye? Aho Ama wowe atamwaye se se ni wabaye hehe? iki ngaho? Ni ukuvuga ngo Wowe urimo wabaye iki ngaho? uramuhora. Hehe? Aho. Niba iyo ari impanuka nagize se, bisobanuye ko ariko nzaguma? None se Gentil, niba ari impanuka wagize, wowe ubwiwe n'iki cyamugize gutya ku buryo wahita kuvuga ngo? Njye ntabwo nkorana n'abahungu b'ibigoryi babeshya. Kuki atambwiza ukuri? Hama wowe wari wamubwije ukuri? Niba Wari se warabimubariye? Niba se njye nari nzi ko nzakira, simbimubwire ko ameze gutya. Nawe yari azi ko azakira. Azabyihorere cano, dutahe nawe cyangwa ugumane nawe. Sana pole pole sana. I'm sorry. Garafure, garafure. Amubonye se? Abademu bo mu iyi minsi baragoye cyane rwose. Abonye abakobwa b'iki gihe? Abademu bo mu iyi minsi baragoye cyane rwose. Byose nzi ko ari uko Merekeza njye bameze. kumureba. Kweri. Uretse gatoya. Kera merekeza njye Bishoboka kumureba. Nyuma y'amagambo yose umubwira. Ntabwo yari azi yuko Cyese ubwo waje. kuri muzima. Ahubwo se urumva nta soni ufite kuba wasigaye nyuma y'amagambo yose umubwira? Sha, byihorere. Chéri. None se nkubaze, nyuma y'utugambo twose uvuze urumva wagaruka? Nyine. Twahuriye ku mbuga nkoranyambaga turamenyana, ntabwo twari tuziranye, none twamenye, sibyo? Hari ikindi kirenze kuri ibi? Nyine kwari ukwibeshya. Ntabwo ari ukwibeshya, ibyo wakoze wari wabigambiriye, si inshuti yanjye? Nyine nari ndi kugukinisha nkukora prank ngo ndebe yuko nyine. Ibyo by'amaprank se biba mu buzima? Ubwo se ari njye nawe umuzima ni Nyine nari ko ndi kugukora prank. Wambwiraga nabi ngo mugewe ngo mumeze nabi, ngo ibiki. Nyine Ahubwo nari ejo ndi ndi ko kumukora ndibaza prank. aje hano gukora iki? Nari ndi kumukora prank man. Ibyo ntabwo ari prank. Mu buzima bw'umuntu ntabwo wakinamo prank, inshuti yanjye. Ni prank nari ndi gukora Aya. kugira ngo ndebe uko nawe wankomeza bibaye ngombwa. Nase kugarutse urashaka iki? Nyine si sinkukunda, ni ukuri ndagukunda cyane. Hama umuntu Umva se. ukunda umubarira kujya. Umva se, watwaye inshuti yawe ukamujyana mu rugo? Kiyo wamubwiye ko namukinishaga. Nta jambo nyinshi byo kuba narenza umwenda utazi. Batwara mu rugo amandere nyine abo ku mbuga nkoranyambaga niko dutese ibyo se. Bose nagukinishaga. Eh? Nagukinishaga. Wanyinishaga se? Uri serious? Yego. Ahubwo ngenda kuyamya ntuzongere no kunyandikira n'undi munsi. Okay, basi. Birangirira hano, si byose. Basi nsabye. Njye nawe se tumenyane se? Tera umubwire ko nyine namukundaga ariko byarangiye, si byose. Bihereye ngaha. Imbabazi mu kintu. Bihereye ngaha. Abo Rwanda rero uko bateye. Abadamu mu minsi baragoye cyane rwose. Gishoni. Kera ngwino tugende, nyine byarangiye, ariko nakinaga zaka, nakinaga. Wakoze nyine, ntari si byose. Babarira ibyo byihorera. Gusa reka mubwire, nizere kubona isomo n'ikindi gihe na bagenzi bawe bose ujye ubabwira ibi bintu byakubayeho, ntukajye wishongonora ku muntu ngo kuko umubonye ngo uko ameze, yaba ari umukene, yaba afite amafaranga cyangwa atayafite, ari ikimuga cyangwa atari ikimuga, umuntu wese ni umuntu. Nta muntu w'ikimuga, ntugatuke abantu kuko babana n'ubumuga. Okay, I'm sorry ko nari mbivuze nabi. Ariko namukinishaga nyine, nindi gukora prank. Wamukinishaga uri muri prank umubwira nabi kuriya ngo ni ukubera ko afite ubumuga. Ntabwo bikwiye, ntabwo Tugende. nzagenda. Nawe isomo ukuyemo uraribonye.